Uwo Satani yategeye ku nda ya Adamu, yaguye mu gihe amaze kujya kubona indamu, atazi ko agiye kuba haramu, kandi nyuma yifuje ku ndeba itera mu icumu. Yabyaye Gahini, yasamye nk'igisimu, hambirizwa ikuzimu, amaganya menshi ataha Jeruzalemu, kubw'inda nini havuka abapfumuya. Naje gukundana, urabizi ntabwo nangana gutya ntarakundana. Umwana w'umukobwa twakundanaga yaje kuva mu rukundo, akurikira umwuga w'uburaya. Uburaya. Nimba ingeso y'uburaya, reka mbyite ingeso y'uburaya, ingeso impamya ko ari umwuga, kuko akenshi uburaya bubasoroma mu magara yabo. Uratekereza ko uri gukira, ariko uruhande rundi rumwe urimo urapfa, urimo urapfuka, urimo uratakaza igihe cyawe cy'ubuzima bwawe, igihe wakagombye akanahakura kubaho. N'indwara. Ukanahakura n'indwara, zaba indwara z'ibyerezo, ndetse ukanoreka imbaga rusange. Twongeye kugusuhuza wowe dukurikiye kuri kamera za Kurikira TV. Wiriwe, umeze ute aho uherereye, mu karere uherereyemo ariko kose? Nizere ko umerewe neza aho uherereye, mu rugo, mu kazi. Bikaturyohera cyane iyo uhise ukanda kuri subscribers. Yes, turagushimira cyane abadukomeje kudutera inkunga, batwereka ko turi kumwe nabo, turabashimiye. Ndi kumwe n'umusore hano iruhande rwanjye, yatangira bibwira. Turakwakiriye. Yego, murakoze. Ndi umuhanzi nyarwanda, ariko burya umugabo arivuga. Iriba ry'umururumba cyangwa wakirenza amahamba ya ntwaro mutajyana ku rugamba, wa mushumu ukomeye kurusha ruhamba, dore ngo murabiba ntimujya musara uko muyihani kurushaho kwasama. Abagabo bayikuza mubiyamire kure, muba mama, abamama bayikuza ntibasama ngo baba bamama. Dore ngo uwo Satani yategeye ku nda ya Adamu, yaguye mu gihe amaze kujya kubona indamu, atazi ko agiye kuba haramu, kandi nyuma yifuje ku ndeba itera mu icumu. Yabyaye Gahini, yasamye nk'igisimu, hambirizwa ikuzimu, amaganya menshi ataha Jeruzalemu, kubw'inda nini havuka abapfumuya. Nitwa K Nice. Okay, nice. Ndi umuhanzi muri iyi industry nyarwanda y'umuziki. Bwana Robert, mukaba mwantumiye muri studio zanyu za Kurikira TV kugira ngo mbashe kubagezaho bimwe mu bihangano byanjye biri gusohoka mu minsi iza. Abavandimwe n'abanyarwanda bazabona. Murakoze. Yes. Ka ce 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 ce. Nizere ko turi kumeze neza. Noneho nabazaniye niwe ce ce ce. Ari umutipe ngo hejuru hejuru. Yes. Karaha Nice. Niryo zina ryawe ry'abahanzi? Yego. Good sharp umusaza. Je twabazanye. Yes. Watangiye ubuhanzi ryari? Ese ufite indirimbo zingahe hano hanze? Karaha Nice. Yego. Ese unavuka he byose? Yego, murakoze. Production yawe yose. Mvuka mu karere ka Musanze. Nkaba nkorera i Kigali. Akazi kanjye ka buri munsi, ibijyanye na muzika umunsi ku munsi mbikorera hano i Kigali. Ndimo ndagerageza kuzamuka. Ubu tuvugana amaze kugira indirimbo ebyiri. Harimo indirimbo yanjye nise Indaya. Indaya. Yes, uragira ati ngo indirimbo Indaya nayo ni rap? Eh? Ibisanzwe ndirimba hip hop. Rimwe na Ni rimwe hip hop. Rimwe na rimwe nshiramo gospel, ariko urabizi, urumva ijwi ryanjye ntabwo mpogoza. Ndirimba gospel ya hip hop, ndirimba hip hop ya classic, ndirimba hip hop ya secular. Muri rusange ubuzima bwanjye bwose nabuhariye hip hop. We, indirimbo Indaya, ejo bundi duherutse gukora ikiganiro turi kumwe na Eric, umunyamakuru musha. Tuyishime Eric ni umusore nawe tugiye kuza dukorana ibiganiro bigiye bitandukanye. Yes, indaya hano hanze wowe uzibona gute? Kugira unatubwire inspiration z'uko indaya yahise iza, ugahita uyisura nk'indirimbo yawe. Nza gutekereza Indaya, indirimbo Indaya, byatangiye bitewe n'ubuzima nari ndimo. Nakuriye ku buzima bwo ku muhanda. Ntabwo bwari bworoshye, bwari ubuzima bugoye. Ikindi naje gukundana, urabizi ntabwo nangana gutya ntarakundana. Umwana w'umukobwa twakundanaga yaje kuva mu rukundo, akurikira umwuga w'uburaya. Uburaya. Nimba ingeso y'uburaya, reka mbyite ingeso y'uburaya, ingeso impamya ko ari umwuga, kuko akenshi Ariko hariho abo ukijije. Njye ntekereza ko ari ingeso. Ariko hari n'abo ukijije. Ntabwo mbyemera ko bibakiza, kubera ko ubuzima bwabo Muradusobanura mwe mudukurikiye kuri kamera za Kurikira TV. Njye nzi ko ari abe zikijije. Bwana munyamakuru wa Kurikira TV. Urareba uburaya bubasoroma mu magara bo ubwabo. Nk'umwanditsi w'iburundo, nge ndirimba hip hop nk'uko nabikubwiye, uburaya bubasoroma mu magara yabo. Uratekereza ko uri gukira, ariko uruhande rundi rumwe urimo urapfa, urimo urapfuka, urimo uratakaza igihe cyawe cy'ubuzima bwawe, igihe wakagombye Akanahakura n'indwara. Ukanahakura n'indwara, zaba indwara z'ibyorezo, ndetse ukanoreka imbaga rusange iyo baba Abanyarwanda n'isi yose. Yes. Reka ngushimire wowe warubanye natwe kuri Nice. Yego, murakoze, namwe ndabashimiye. Wagira icyo ubwira abadukurikiye? Inda. Inda ya indi bita inda. Ubitaho akantu gatoya, ariko turi- Inda iriba ry'umururumba cyacagwa kirenza amahamba ya ntwaro mutajyana ku rugamba, wa mushumu ukomeye kurusha rwamba. Dore murabiba ntimurya musarura, uko muyihani kurushaho kwasama. Yemwe bagabo, muyikuza mubiyamire kure muba mama. Yemwe bamama, muyikuza ntimwasama ngo muba mama ya. Ya inda. Yes, abadukurikiye, inda ntabwo ijyana ku rugamba, inda caca incanca. Yes, reka tugushimire wadukurikiye cyane kuri kamera za Kurikira TV. Dushimira abakunda gusenga Joseph Patrick wagizemo uruhare kugira ngo amashusho abagereho 5 kuri 5. Wowe tugushimira byose, abantu mwese muri mu karere, abari mu mujyi wa Kigali, bye bye. Gusa turagumya kubana namwe ku biganiro bigiye bitandukanye byakurikira. Tugiye kuza mubona noneho ibiganiro bigiye bitandukanye, mukomeza no guhora subscribe. Yes, dushimiye cyane mwe mwari mudukurikiye kuri kamera za Kurikira TV. Twebwe turakagaruka. Robert ni umuhungu wanyu, Robert natushimiye Eric. Tugiye muza mutubona mu biganiro bigiye bitandukanye, muri gospel talent, muri bintu bigiye bitandukanye n'amakwe. Ari umuntu uri inyuma ya kamera, uriya muntu uri inyuma ya kamera turera kuzamuganiriza ku kiganiro cy'ubukwe. Yes, reka tugushimire cyane nawe kuba waduhaye amashusho meza. Murakoze kandi mwese turabakunda cyane. Iriya ndirimbo ya Kara Nice, je je je, indaya, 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 yes, iriya ndaya muyumve neza. Raha Nice, Touch Record, do or die, yeah. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, nukuri bitch baby. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, nukuri ndayamukundwa ya. Yaba utari bitch, yaba utari indaya, washimwa na boss ukajya mu mafuri, buri mu byaka gusabira imigisha kuri Nyagasani. None wigize indaya, wigira akaga, uza ku muhanda kurya umwanda, utureka inzara, warishwe n'inzara, ushaka bambara nka 50 Cent, bafite cent, bakora pikiniki muri centre, ntukitinya, usigara wifashe nka centre d'accueil. Ejo uzazana umwana w'indi utateganije, umwana umwita umwanda, umwe arane ku gasozi, umwe arukuzira, umwe atukuzira, wizirika umugozi mu nda bitagishobotse. Mukundwa, ndakubwira ukagira kare, kandi ndi umuzi uvoma amazi mukazamuka. Abahanzi mu kazi kabo bakama insinzi, n'abakunzi nkabakorera w'inzinzi zibarimo we ni wanjye gusomera icyato odayi. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, nukuri bitch baby. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, nukuri ndayamukundwa ya. Uwo mubebi ni ikisambo, aryama cyane nk'umurambo, abeshya cyane nk'igisambo, arya amafaranga nk'ukurikiwe na Rambo, abunga cyane nk'urwaye ibitimba, agenda yisesa nk'uvuye i Nyarurembo. Uwabonye wese yifuza kumukuraho tembo, abagabo bose yifuza kubagusha mu gihombo. Mukundwa, isura yawe warayigaragaje, ibyo ukora ntabwo bishimishije, ni ukuri ubabaza ese wakuneshereje, ni ukuri uratangaje n'ukuntu wari umeze nka Anju uhebuje, none wabaye indiri y'uburayi, uba indiri y'amatiku. Ibyiza ni uko waza tukabana mu muryango, ukaba utesa mwuka nka Elsa yo. Do or die. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, nukuri bitch baby. Uri Imana yaduhaye nta kiguzi, n'ibigabo bibyibushye nk'imitabo byasomye ibitabo bifite indi imeze nk'ibitebo, bikajya gushorora utwo twana ngo birajya utunyogwa tw'inzungu. Bagabo mwakwibashe, mutubashe, ninde wabubaha? Aho kuri si nta mukecuru ukimenya. Abamama bakuze basiga bambara mini kugira ngo barobeshe abakwe babo, n'abasaza bakitara agapawuda ngo bazagere mu zabukuru bazanzamuwe n'ubwiza bw'abakazana babo bakazanoyari. Abantu bashakira 6 mu gukina pixe. Umugore yirirwa yuriwe n'abagabo 6 kugira ngo abe icyamamare mu gutambaza sex, maze avugwa muri world sex. Dawidi yicishije umusikare we kugira ngo arongore umugore we muka Potifari, umugore w'ibwami kwa Farawo. Yifuje umuja wa Yosefu ko baryamana, Yosefu aramukatira, ndetse bahita banamukatira. Muka Potifari yarahanywe, maraya Rahabu yarababariwe. Aho Sodomu na Gomora ku muhanda bahasambaniraga, ntibatinyaga panda gari ifite imbunda cyangwa imihondo cyangwa abamarayika bavuza impanda. Ni ukuri icyaha cyari cyarabanutse mu kwaha, ni ukuri bari barahanzweho na Shatani. Uwiteka se abashumika, arabura mu butaka, ahita abereka ko ari Imana y'amateka. Niyo mpamvu na kimwe natinya kuko byose biyihabwa.